Hanze turimo umugabo Macron uyu nguyu ni perezida w'u Faransa wavuyeyo akagira ikintu avuga kuri iyi ntambara iri kubera muri Ukraine kuva ibitero byatangira ntabwo Macron yigeze avayo ngagira ikintu ashobora kuvuga cyangwa ngagira icyo yatangariza abanyamuryango ba OTAN cyangwa se aba European Union we nk'ukuntu abibona hano muri ibi bitero byamvira mu gihugu cyane. Macron yageze ati birakomeye cyane kuba aka kanya ingabo z'abanya Ukraine. Gusuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nk'uko bisanzwe nizere ko mwese mwamaze no kuhagera ndetse mukamwiteguye ko tujyana mu makuru atari hivumbi dusanzwe tubagezaho umunsi ku wundi. Kaze rero mu makuru tubagezaho kenshi cyane abashyashya nimudukandire gato kuri subscribe namwe babasangwa mugerageze musharinge ayo makuru agere ku bataramu benshi cyane noneho ubundi tubashe twinjirane mu makuru fresh abari kwerekeza za Musanze. Mujye mwibuka ko mugomba guhahira aho ngaho muri La Victoire ni muri alimentation nziza cyane iri muri gare ya Musanze aho ngaho. Ntukahace utaguze ikintu ngo wikomereze urugendo rwawe ngayo nguko rero reka tuyinjiremo fresh turebe ibiri kuvuga tugiye gato mu Bufaransa. Hanze turebe umugabo Macron uyu nguyu ni perezida w'u Faransa wavuyeyo akagira ikintu avuga kuri iyi ntambara iri kubera muri Ukraine kuva ibitero byatangira ntabwo Macron yigeze avayo ngagira ikintu ashobora kuvuga cyangwa ngagira icyo yatangariza abanyamuryango ba OTAN cyangwa se aba European Union we nk'ukuntu abibona hano muri ibi bitero byamvira mu gihugu cyane. Macron yageze ati birakomeye cyane kuba aka kanya ingabo z'abanya Ukraine zitarigera zifata byibuze n'ibice bigera ku 10 baba bamaze kwambura abarusiya. Ibi birakwereka yuko abarusiya bari bariteguye cyane bihagije ari nayo mpamvu Ukraine nayo igomba gushaka umuvuno ukakaye cyane bagomba gukoresha kugira ngo bahangane neza ndetse mbega badahuzagurika bahangane neza n'izi ngabo z'Abarusiya. Ikindi cya kabiri makuru yavugaga yemezaga ko nawe Abarusiya bafite imbaraga kandi bafite ibirwanisho bigezweho nawe yaje gushimangira yuko Ukraine hari amakosa yakoze yo gukomeza isobanura igihe izatangirira ibi bitero kandi mu Rusiya nawe yahise atangira kwitegura kugira ngo aho bazazira bazaba kubita amajigo bayamene. Ibi byose byatumye rero ingabo za Ukraine n'iz'Abarusiya Abarusiya bikomeza cyane kurusha uko Ukraine yabitekerezaga. Kugeza ubu rero Ukraine icyo kibazo irimo irahura nacyo cy'uburyo Ukraine irimo irahura n'ikibazo gikomeye cyane cyo kuba aho bajya kugaba ibitero hose umurusi yabasanga yarabyiteguye kandi rwose byose byatewe no kugenda bavuga ibyo bari gutegura byose bakagenda babishyira ku mugaragaro. Ibi nibyo byatumye rero Ukraine irimo irahura n'ikibazo gikomeye cyane cyo kujya kwa advancing bagasanga abarusi yababyiteguye bitewe n'urugambo bakomeje kugenda bavuga. Macron we yemeza ko atazigera ava inyuma ya Ukraine ati ntabwo dushobora kuva inyuma ya Ukraine kuko Vladimir Putin yahohoteye neza iki gihugu cya Ukraine amanywa ava. Nta muntu ugira umutima wa kimuntu ushobora kurebera ibyo Uburusiya bwakoze noneho agaterera agati mu ryinyo akavuga ati nta kintu ushobora gufasha Ukraine ati ntacyo nafasha Ukraine bitewe nuko iri kurwana n'Uburusiya. Hano ntabwo wose waba uri umuntu muzima. Umurusiya niwe wateye Ukraine kandi ayitera nta kibazo ifitanye nayo. Niyo mpamvu abanyaburayi twese tugomba guhaguruka ndetse tukunga umugozi umwe tugafasha Ukraine muri bino bitero byose irimo. Ngayo nguko dusubire mu kanya.
atubwira tukumva akavuga ati murava hano mugende mugarukira aho professeur wacu uranje kutubwira hano Dr. Dukunda avuze tukwemera ibirometere tukabibarira kuri bote tukava hano tukagera aho Rwanda wakubye inshuro 89 rugarukira tukagerayo kandi mu minsi mike ikintu cya mbere gituma twishimira tugahabwa iryo shema nuko dukora ibyo dukora nuko tubarengera ARG GARG n'abandi banyarwanda bose ariko mwebwe muri impamvu yacu yo kubaho kuburyo umusirikare w'u Rwanda n'izindi zego zishinzwe umutekano atakaje ubuzima arengera GRG ARG nta gihombo ni nayo mpamvu umutoza uturuti ntambwe twese atubwira tukumva akavuga ati murava hano mugende mugarukira aho professeur wacu uranje kutubwira hano Dr. Dukunda avuze tukwemera ibirometere tukabibarira kuri bote tukava hano tukagera aho Rwanda wakubye inshuro 89 rugarukira tukagerayo kandi mu minsi mike muri make bavuga gusa ngo dutinzwa nuko atubwira ati ni mugende kandi yatubwira ngo nitugende abafite impamvu nizo mpamvu zo kurengera abanyarwanda no kwereka abari abasize bakoze ibidakorwa ko batakongera ngo babishobore babitinyuke ubundi rero nkuze kuvuga ngo mu bihugu biri by'ibihangange genzi kimwe gusa n'u Rwanda ibindi bikarwanira umwanya usigaye kandi nabwo bahurwanira nabi bakaba baturwana nimudutabare mudukize tukagenda twihuta tugashaka uwo twaba tutije nizo ngufu dufite kandi duhabwa namwe icyanteye ikibazo gusa nuko dokiteri yavuze ngo hari abarangije akazi hano bashomereye kandi nzi ko atari ko byagombye wenda murashomereye kubera akanya gato kuko nta kiraka gihari ariko nge nifuzaga nk'ubu hakaboneka nk'ikiraka hano nta n'izindi ngabo natwara nanawe mpamvu mubona hano nazanye umusirikare umwe gusa kandi ishinzwe umujyi wa Kigali n'iyi ntara yose ubundi nagomba kuba nabazanye bose ariko se nabazana bakajyayo nabazana kandi muhari ntibishoboka kuko ni mwebwe murahagije rwose kandi nababwire ko umutoza wacu yadutoreje neza aranaduhahira ku isoko aduhitiramo udukoni twiza dusobanutse ku buryo buri munyarwanda wese naturiya tuvuka kubera yuko igihugu cyacu uburyo giteye igihugu kizengurutswe n'ibindi bihugu tutagenda uko bitekereza icyo dushobora kugenda gusa nuko yatubabwiye ati ntimurengaho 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 kugira ngo iyo ntambara rero ishoboke mu mateka y'u Rwanda Rwanda ruratera ntirukore iki niyo mpamvu rero mwese mugomba guhora mwiteguye ubushomeri rero ntabwo nubwo akanya gatoya nagira ngo mvuge rero ko twashimye rwose kuba mwadutumiye kandi n'ikindi gihe cyose mutinda kubivuga gusa naho kuza byo nishimye.